Muraho neza mwese, murakaza neza kuri M-Media TV. Uyu munsi tugiye kwiga ku mboga z'icyatsi n'akamaro kazo ku mubiri wacu. Imboga z'icyatsi ni kimwe mu biribwa by'ingenzi umuntu wese akwiye kurya buri munsi kugira ngo agire ubuzima bwiza. Turebe ibyiza byazo ndetse n'uburyo wakoresha imboga z'icyatsi mu mirire yawe ya buri munsi. Mbere na mbere mu gice cya mbere tugiye kumenya icyo imboga z'icyatsi ari cyo. Imboga z'icyatsi harimo isombe, dodo, epinari n'izindi nyinshi. Izi mboga zitanga intungamubiri nyinshi umubiri wacu ukeneye. Aha harimo vitamine A ifasha mu mikorere y'amaso n'uruhu. Hakaba harimo vitamine C ikomeza ubudahangarwa bw'umubiri. Hakaba harimo vitamine K ifasha mu gukomera kw'amaraso no gukomeza amagufa. Hakaba harimo calcium na iron bifasha amagufa gukomera no kongera amaraso. Ndetse ntitwakibagirwa na fibre irimo ifasha igogorwa ry'ibiryo neza kandi ikarinda constipation. Igice cya kabiri, dore ko imboga z'icyatsi zifasha umubiri. Gukoresha imboga z'icyatsi buri munsi bifasha umubiri wawe mu buryo bwinshi. Uburyo bwa mbere twavuga ni ukurinda indwara z'umutima. Intungamubiri ziri mu mboga z'icyatsi zifasha mu kugabanya cholesterol mbi no kurinda indwara z'umutima. Kabiri, gufasha igogorwa ry'ibiryo. Fibre iri mu mboga z'icyatsi ifasha umubiri wose gukora neza, ikarinda constipation n'izindi ndwara z'inkari. Gatatu, gukomeza amagufa n'imikaya. Calcium na iron bikenerwa kugira ngo amagufa akomere kandi imikaya ikore neza. Calcium na iron bikenerwa kugira ngo amagufa akomere kandi imikaya ikore neza. Kane, kurinda umunaniro n'ubushake buke bwo gukora. Vitamine na minerals bifasha mu kongera imbaraga no kugabanya umunaniro. Gatanu, ubuzima bw'uruhu n'amaso. Vitamine A na C bifasha uruhu kuba rwiza kandi amaso agakora neza. Igice cya gatatu, ngo kuko warya imboga z'icyatsi buri munsi. Ubu ni uburyo bworoshye wakoresha imboga z'icyatsi mu mirire yawe ya buri munsi. Isombe, dodo cyangwa epinari sote. Teka mu mavuta make, wongeremo tungurusumu cyangwa inyanya kugira ngo ubiryoshye. Kabiri, smoothies z'imboga. Ushobora kuvanga spinach n'imbuto kugira ngo ubone. Ushobora kuvanga epinari ndetse n'imbuto kugira ngo ubone intungamubiri nyinshi mu buryo bworoshye. Gatatu, salade nshya. Fata imboga nshya wongeremo karoti, amatunda cyangwa avoka. Kane, ibindi biryo bya buri munsi. Shyiramo imboga z'icyatsi mu ifunguro rya saa sita cyangwa ku ifunguro rya nimugoroba kugira ngo ubone intungamubiri zihagije. Murakoze cyane mwese twabanye muri iyi video. Nshimira cyane abo tugeranye ku musozo w'iyi video. Niba mwishimiye iyi video, mukaba mutarakanda subscribe kuri iyi channel, ukanda subscribe kuri M-Media TV. Mudusangize ibitekerezo byanyu muri comment kandi mutwifurize gutanga izindi suggestion ku bindi biribwa bifitiye umubiri wacu akamaro. Komeza kurya imboga z'icyatsi, gira ubuzima bwiza kandi ukomeze gukurikira M-Media TV ku biganiro byiza turi kubategurira. Kanda like kuri iyi video kandi isangize inshuti n'umuryango.
Iyi ni Emi Media TV, njye wateguriye kino kiganiro kandi nkakibagezaho, ndi Emmanuel Uwihanganye. Ndabifuriza ubuzima buzima kandi buzira umuze. Twibuke kujya kugira ngo tubeho, aho kugira ngo tubereho kurya. Kandi twibuke kurya ibiryo nk'abajya imiti, aho kugira ngo tuzajye imiti nk'abajya ibiryo. Ciao ciao, naho muri video zikurikira.